Twananzuye. Twanamushimye. Gusa umutoza amucishijemo ijisho. Oya, baravuze ati: "Ni gute nta umuntu avuga muntu hano disikuru turagaye. ikarangira Oya, atavuze kongera prime?" Nta muntu turagaya hano. Regis, ntuyobye. Twanzuye ko Prosper kwitanga kaza mu myitozo ku munsi w'ubunani. Iryo jambo ryo kwitanga niryo nanze. None ku rundi ruhande, agatanga ku muntu w'umuyobozi, Inshingano. nanjye numva kujya mu kwitanga bitari bidakwiye. Inshingano. Akitanga prime, iyo azase ntayitanga hari icyo. Ahubwo wenda icyo twamushimira. Ahubwo wa mugani Ahubwo message yabahaye mbere na niba mbere. ari dushimire meya wa Gasabo nawe uherutse kwitabira umuganda. Niba ari umuntu uzajya ujya mu nshingano, niba umuntu azajya ajya mu nshingano ze Ariko se- akabishimira Ariko noneho. Maze mbeshye. Okay, twanze ko yari None tumushimire ko Dushimire Regis ko Witanze kuza mu kazi. yaje mu Ko kazi yaje mu kamuhemba. Reka tumushimire. Nk'ubu Regis ashobora kwikamata akavuga ati: "Reka noneho ubwo ndi hano ndi senior, urumva, reka mbaho ubunani." None se ubwo ntabwo twagushimira? Icyo twakimushimira, aho kuba yaje mu kazi ntitwakimushimira. Kuba yatanze ubunani byo ni igikorwa tugomba gushima. Hanyuma ubutumwa yamugeneye rero no dushobora kuba yayoboye ikipe, buriya kuzana abakinnyi mu nuza mu kubazana mu myitozo ku munsi w'ubunani, none se bwo barizanye? Nacyo se ni igitekerezo cyabo? Reji, urumva ari icyabo? Urumva ari icyabo ko baba baje gukora ku bunani? Nacyo ni icya leadership. Nabo bari mu Ni nshingano. icy'ubuyobozi. Urumva rega ubutumwa, narahageze, manuka za escalier, nta muntu yari ari hakurya kuri benshi. Arambwira ati: "Bite?" Ni sawa. Ati: "Narakumvise." Buriya akurikirana urukiko, buriya ari kukumva rero. Inde? Urukiko nta muntu utarubwumva. Prosper ati: "Bite?" Ni sawa. Ati: "Nawe ntera kare." Ati: "Regis se bimeze biti?" Ntaraho, n'ubu ngubu yibereye mu makomande, niho namusize, amakomande ameze nabi. Atari kumubwire ko urumva ako gace k'umurongo, Regis, turi maso. Uzanenga bakore bakuzime. Nzazima muri make. Ahubwo Bazakuzimisha. Ubwo ni ubutumwa. Aho ngaho. Ariko Regis nawe yaravuze ngo yiteguye gufasha muri uno mwaka Abayobozi gushyira mu nshingano zabo. Yes. Kandi jyewe ni nzima kubera ko abantu bakoze inshingano zabo, Icyo ntacyo. nkabura icyo mbanenga. Bariteguye. Jyewe nta kibazo. Yagize ati: "Bari maso, nta kibazo na kimwe." Yambwiye ati: "Biriya tuba tubyumva." Okay. Ati: "Kandi natwe ntituryamye, ntumbona hano?" Ndakubona rwose, bwana perezida. Nuko arambwira ati: "Rero umumpera ubwo butumwa abwumve None se, neza." Regis, uretse ubutumwa urabwakiriye? Jyewe rwose kuba barimo gukora ubwo butumwa ni bwiza Prosperi ampaye. Urabwakiriye? Uretse Ubwo gato, butumwa bwa tutarava kuri Prosperi. message. Oya, Ariko message kugira ngo mwumve neza, Message bwari guherekezwa irumvikana. n'iriya miliyoni. N'akanyenyeri. None ariko mu by'ukuri icyo avuga nicyo. Abantu turabanenga. Ahubwo muzanshakire inkuru nenge na Gasogi muri ino minsi, nshaka kuyinenga. Numvise uburyo Kenisi yari arimo aridoga kuri Kanyabugabo, amwumvisha uburyo ngo Kanyabugabo ngo yipfobeje cyane kugira ngo muri duel na Regis anyite Regis, inkende. Ampaye. Inde wese? Byabereye kuri match iheruka. Yari iyihe kweri? Hari match yabaye kuri regional. Iryo Yes. jambo ko rikomeye. Kuri match Ijambo yarivuze. Oya, ariko ni yararikoresheje, amubwira ati: "Ariko wowe," ubwo warageze mu hari kuri stade nyine, ari muri VIP, ati: "We Kanyabugabo, Regis ko atari mugenzi wundi, uririrwa ujya muri duel uterana amagambo na bariya bantu ko batari bato." Ati yavuze ngo wotana Muntu munini nkawe. Ariko ni agakoko kajya kumera nk'inkende cyangwa ikindi kintu. Niba ari imbwa, niba ari ikiba. Ariko ni agakoko kanasuzuguritse. Ariko wa mugani amaze kwibagirwa. Ubwo niba ari abantu baba bigura ku bandi, sinumva ikintu Kanisi yarimo yigura kuri Kanyabugabo Asohoka kujya Kanisi mubwira yakigura ko Kanyabugabo. ciriritse kujya muri duel na N'akanyabugabo. We, ariko Byarambabaje. buriya duel zose ntabwo ari nziza ubundi mu buzima. Ubundi ukuntu twakabanye. Byarambabaje. Si ngombwa Koko duel. navuze se yagira ngo atwunge, Oya. yagira ngo amwumvishe ko aremereye akazi. Ari umuntu munini. Sindumva uko byagenze, Uko mbyumva. impamvu yabivuze. Uko mbyumva. Mbese yabikoze babyita ngo iki? Azimiza? Oya. Uko mbyumva. Kubikora harya ukora ikintu utagambiriye, udafite Nta kintu kibugambiriye cyangwa nta kibugambiriye, nabyo ukabivuga birakorwa. gutyo gusa se, ariko nubwo ufite impamvu. Njye niba numva nkanjye utari uhari nkabyumva, context yafashemo Ufatamo iza ari négatif. Cyane. Ntitaye ngo yari nziza, hose. kuko ashobora no kubivuga we agira ngo anezeze uwo bari kumwe, cyangwa se mu ijambo ryo rimeze rite kweri? Rimeze gute? Rimeze rite? Ushobora no kuvuga Kumvikanisha. ikintu kuri Jori ugira ngo umwumvishe ko akaze wenda, Kuko muri kumwe ako cyangwa kanya. se ari no muri contexte y'urwenya, nko kuninura. Nkuko ushobora kubivuga, ariko kuninura ndumva iryo jambo Kuninura birumva. Nabyo birashoboka, ariko njye nabyangezeho aho ni bereye mu Sasa rero makomande, message kubera ko ahantu hose baguhaye. mba nashyize amakamera. Umuntu arambaje ati: "Kuki utajya kuri match nyinshi kandi ukamenya ibyahabereye?" Ubundi nababwiye ngo ndi ku Njyewe kibuga, ubundi naba ndi umwe nicaye hamwe, sinaba ndi mu nguni zose, ariko mfite ubushobozi bwo kuba ntahari, usibye ko ngomba kujya nanajyayo. Kangaruke kuri message Nshobora baguhaye gato kuzajya nubwo mba atari ntahari iyanjye. cyangwa ntahari nkabimenya. Nko kuri derby ni urugero, namenye amakuru. Mbese ko namenye ko Muvunyi lift yamufungiranye iminota 30, Atazamuka. ko abari bahari, abanyamakuru hafi ya bose bari bahari, ko nta n'umwe wabimenye. Uru urugero nguhaye, ko namenye ko Ndagije bamuhagurukije wa Gihozo, bamuhagurukije muri VVIP aho yari yicaye hadanje nyine aho yari ari, bamuziza ko ngo yabahaye fagitire y'uko yabakiriye nk'ikipe, nawe akabaha fagitire, bavuga ati: "Wowe nawe hano urahava." Nkamenya ko nyuma yaje kugarurwa, ariko ntajyanwe ahandi, akajya kwicazwa ahandi. Nkamenya ko yari yafitinze groupe babagamo ya supporting team. Yivuyemo. Yigaruyemo, yagarutse mu minsi nk'ine itanu ishize, ni kuko yari yarakaye. Urumva ubundi bano bagabo baza mu mupira bafite amafaranga yabo, ikintu cya mbere bakeneye ni icyubahiro. Utamwubashye nta kindi Kuko niko wamukorera. Icyo rero iyo ukimwambuye, kuzahuza biragoye. Muhita mucana uwaka. Nyuma ubwo hajemo twa médiation, kubahuza, kumvikanisha ko byagenze na mushimire, yego yagusohoye, ariko nawe si we yari intumwa se, cyangwa se yahubutse n'iki, sinzi ukuntu babigenjeje, ariko umva yarababaye kugira ngo ahite arefutinga agaruke ejo bundi mu minsi ingahe ishize. Niyo mpamvu muri iki kiganiro hari ibyo muzajya mwumviramo mudashobora kumvira ahandi. Message Bityo yawe cyarabaye. ngarutseho. Niyo mpamvu nakubwiraga ko baba bakeneye ibyubahiro. Ngarutse kuri message yawe, bishobora kuba ari negative, wenda négativité kuri njyewe, ariko mu by'ukuri ntacyo nakoze. Nanjye mbizi neza ko ibyo bintu nagombaga kubikora, hanyuma nabyumva birambabaza pe. Ariko kuba yemeye ko bazakora Oya, ni uko njyewe hari icyo nemere Prosper icyo ni kimwe, byatushije kwemera ko kuri we. bazanzimya, njye nicyo numvisemo. Ya, ni uko yemeye ko Kuzimya. inshingano bagomba Muri gukora. message Igikomeye cyose igira Mu gihe cyose icyifashe. nzaza nkabura ikintu nenga, se najye muri Rayon nkabura icyo nyinenga, natangira kunenga ngo ntiyahembye, ngasanga ahubwo bahembye kuno kwenda Icyo zingahe rero nicyo prime, gikwiye. nkumva yagezeho, nkumva nta kibazo bafite kimi Icyo gihe uzaza ushima. Nicyo recrutement. nicyo dushaka. Icyo gihe uzaza Najya ushima. kumva nkumva imyitozo irabera ku gihe, nta mukinnyi n'umwe wigumuye. Nkumva nkabona bambaye jezi nk'uko sizi ibintu yasobanuraga Christophe by'amajezi abaho ajyanye n'igihe, hariho ibikombe abantu batwaye n'iki, ukabona amabrand barakorana, abafatanyabikorwa barikuba kandi baratanga amafaranga mazima. Biranabaje kuba ikipe nka Rayon Sports ifite abafatanyabikorwa nk'umunani ikagira ibibazo bya mikoro. Ni ukuvuga ngo harimo abafatanyabikorwa baje guprofita, guparazita, reka mbyite gutyo. None se Regi, Kunyunyuza Rayon, niko navuga. Ejo bundi tuganira na Mushimire, ntiyavuze ko icyo kintu bari kugikosora? Ko urumva yaravuze ati byari byose dufite Ariko jyewe urebye Mushimire yavuga cyangwa Prosper yavuga, jye sinshika ntibindaje ishinga cyane ibikorwa, kuko kuva naza muri siporo abantu baravuga cyane. Naguhaye urugero rwa FERWAFA. Kuva namenya umupira wo mu Rwanda, ntaraza no mu bitangazamakuru, jye namenye umupira w'amaguru muri za 80, nkurikira, dusoma ubunyamakuru bumwe na bumwe bwabagaho, ukumva ngo FERWAFA ngo batanze iki. Ni ukuvuga ngo abaperezida hafi ya bose babayeho nzi ubwenge ba FERWAFA bose narabumvaga, nkumva n'ikiganiro cya siporo cyabaga kuri Radiyo Rwanda, cyabaga ku wa kane barisanga, cy'iminota mike cyane, ariko bavugagamo 15. Ibintu 15, ariko bari abahanga pe. Muri iyo minota 15 baguhaga summary y'ibyo ukeneye kumva yose. Nta muperezida n'umwe wa FERWAFA kugeza kuri uyu Munyantwari Alphonse wanambereye mwarimu niga mu iseminari. Yewe, baba yarakwigishije. Yaranyigishije 96 ndatekereza. Ariko nta muperezida n'umwe wayoboye FERWAFA utararirimbye indirimbo y'iterambere ry'umupira w'abana. Bose baza Ibaze bayunganiramo. bose. Kandi FERWAFA yayobowe n'abantu bose uzi bakomeye, yayobowe n'abasirikare bo ku nzego ziba zikomeye, uri kumva, bose bakomeye n'abasirikare mwagiye mwumva, mukuvamo abafande Kazura, mukuvamo afande Siza, ni abantu banini, mukumvamo na kera. Kandi ubwo muri iyo myaka za 80 harimo abasirikare nk'uwitwa Koroneli Mayuya Stanislas wayoboraga Camp Kanombe, yayoboraga. Bari abantu benshi cyane bayoboraga. FERWAFA yagiye ihura n'abantu batarabona abanyabwenge, ni aba enjeniyeri, ni abaki baba stratège nyine, ni abakire se, kumva ngo ni umukire nko kuko aba Olivier n'abandi. Nta muntu utararirimbye indirimbo y'umupira w'amaguru. Turamutse ari ukwizera rero amagambo abantu batangaza, twaba turi buri mu ngubu twaba turi mu ijuru ry'umupira. Ariko utanayizeye Or turi muri Johari, abantu bita Johanemu niba ari Utanayizeye. Gehenomu. Turi mu rutazima wawo, dukurikije ko nta mupira dukina wa nyawo, nta bakinnyi dufite ba professionnel, amakipe yacu. Akirira ko atahembye, abakinnyi bakitunzwe n'urumogi, ruswa z'abasifuzi, ndetse ibindi kurekerana, hari ibintu byinshi bikirimo biba amarozi kiriya kitu turi mu muriro utazima wabyo. None se iyo ubona perezida w'igihugu, nyakubahwa Perezida Paul Kagame, avuga ririya jambo, nta cyizere basugira? Ko yaravuze ati igihe tugiyemo tugomba gutungwa na siporo. Ariko siporo yo n'ubundi u Rwanda rurayicuruza kandi Erega buriya tutayongeyeyo hasi. Natwe biratureba, abanyamakuru, abantu bose bari muri ino siporo. Ntuzane buriya Nicyo cyizere kiba gisigayeho. 2025 nicyo buriya tugomba Ibindi gukora. byo abandi ko baramutengushye nawe ubwe ko nawe yigeze Nawe ubundi kubivuga. ngarutse kuri ubwo butumwa bwa KNC. KNC afite ukuntu ateye, uramuzi, ni muri inshuti se? Turi ni abavandimwe ahubwo. None se Niyo mpamvu nanjye reka nanjye kuko nkubona nkimuburakariye ubu ntitwanavuga, sinamuhamagara nawe ntiyamuhamagara ngo mwitabe. Reka nyine nanjye nkunganire. Ndamurakariye, n'ejo yarampamagaye sinamwitaba Reka nanjye kubera icyo nkunganire. kintu. Reka nanjye Navuga nti ntaza kumusubiza nabi turi kubunane tukabana nabo umwaka ntaramenya context. Reka nanjye yabifitemo. nkunganire. Uko ateye urakuzi, ntabwo ari umuntu uvuga amagambo ari ku mutima. Oya. None se wari wabona ari kugirana na Mutabaruka mu kiganiro? Mbese buriya hari umutima mubi baba bafite? Bafite n'ikiganiro cyiza, by the way. Ikiganiro cyabo abantu baragikunda. Kandi bo Kimaze hari n'igihe basa igihe n'abagiye muri kinini duel. kiredinze ibindi. Uravuze Byose niba byaba ndi kumva bikirimo. neza, hari duel ziba zidafite icyo zigamije, ari Noneho we, ukute buriya yararebye aravuga ati: "Regis ni mushuti wanjye, Kanyabugabo nawe ni mushuti wanjye, kandi iriya we nanjye ntiyanshimishije pe. Buriya nanga kubona aho abantu bashwana. Noneho kugira ngo mwereke ko kugira ngo atazongera kubikuririza, reka mubwire ibi ngibi, arabyumva, ntazongera kugira kubizamura." Buriya nta muntu wishimira kuba babona abantu bashwana. Amagambo yaba yarakoresheje rero, ubwo wenda uwayazanye simbizi, ariko uko yazanye sinzi niba ariko yari ari, ariko nta mutima mubi. Urumva byahise binagabanya tension. Buriya Kanyabugabo yahise avuga ati: "Oya mugani, reka mbyihorere," bitewe n'uko bamubwiye bati bigenze gutya na gutya. None se urabona hataravuyemo ikintu cyiza? Ikintu cyose reka jya ukirebera mu ntuza muri positive. Twari tugeze kuri Omborenga, we yagiye ku ruziga nk'abandi, ariko Gendera ku magi yawe. Amagi uzayamara, uzi ko inkoko zishobora kuzacika mu gihugu. Urumva Kubera ni ubuzima, kuko ntawe umenya Ugenda aho yatoneka. ntawe umenya aho Yagenda bwira yakandagiraho. ageze. Ntawe umenya aho bwira ageze. Ejo ushobora gushwana na Kanyabugabo, wagera imbere ugasanga niwe muntu ukeneyeho ubufasha bukurokora. Oya, Kandi none se ibyo ni mudashwanye ibyawe. mudashwanye Njye nemera ko umugabo yigira yakwibura agapfa. Aho nyumvira. Niko bihagaze. Uragira uti nta mugabo wakenera undi. Reka da, buriya umuntu ajya kukugira bigoye ariko abanje kwigira. Nyamutegera akazaza ejo. Iyo ntawe uzi Uwo nyamutegera mugani akazaza byari ejo. igitekerezo. Nyamutegera urawuzi. Urumva twari tugeze kuri Omborenga. Omborenga ntago yakoze. Nabwo kuri imyitozo nabo. Yari yambaye na souplesse, biragoye ko Omborenga yakina uno mukino. Ariko Mborenga yagize icyo kibazo ubundi. Sinzi imvune igihe Kuko nagiye yagiriye. kubona mbona Serumogo niwe urimo kuzana bwa bucenga bwe. Afite fierté, nuko nabyo wa mutaramo mu cyegeranyo yanyemeje uburyo yamuvuze rwose yanshimisha. Hari abantu yaninuye arabaha. Oya, ariko Cya cyegeranyo cyari kirimo yabakosoye. Bunini nabyo ntabwo nyabyemeye. Urumva ni ukuvuga ngo Nyine Omborenga afite icyo we, kibazo. Afite imvune. Yagize imvune muri nationale. Ntazi ukuntu yayigize, ariko niyo muri nationale, ntabwo rero ari mu bakinnyi bazakina. Ubwo byasaba Serumogo. Serumogo arahari n'ubundi. None se- Serumogo nabonye muri match y'Amavubi, nabonye yasubiye inyuma. Ku bice Erega yari amaze igihe Ariko ibintu byose benshi. muranenga. Ni ukuvuga ngo ntibabonye se ko None se wagira ngo Arimo yameze ok, neza? Reka tuvuge ko arimo aragaruka Ngiye mu mukino akinnye. Nkurikije rero uko ejo Arimo namubonye ameze neza. Ari no kuri affiche rega, urebe ku biciro bya Rayon Sport yasohoye. Yose ameze neza kuko ari kuri affiche. Buriya rero- Affiche nibyo bigomba kugira Oya. forme, gusa arimo aragaruka. Reka njye mbasobanurire, gukora graphique ntabwo ari ugupfa kuza ngo ushyireho, urumva? Hari abapfa gushyiraho. Wowe urabizi, ariko hari abapfa Biba ari gushyiraho. ubuswa. None se uragira uti kuba Kuko Serumogo urabona graphique ziriho umukinnyi wo muri ekipa ariko utanaheruka gukina. Ubwo baba Wanavunitse. bamwentroduza ko aje gukina. Oya, ubwo atari bukine yaba ipfuye iyo graphique. Nyine wowe urabizi, urabisobanukiwe. Tujye Ari nayo gusobanurira mpamvu n'abantu. ugomba no gusobanurira bagenzi bawe, ariko hari abatabyunderstandinga. Erega urumva itangazamakuru rifite inshingano eshatu: Kwentertaininga, sinzi ubwo ko wabimfasha Regis, urumva? Ni nko kususurutsa. Gususurutsa. Kwenforma, nk'ubu turi kubaha information y'amakuru nyine yo mu Nzove, no kwigisha. Ubwo rero ntago umuntu azakomeza gukora ayo magraphique apfuye ngo ubure kumubwira nyine iki cyakurikijwe. Cyane Buriya ko Ari cyo Serumogo arahari, ari gukina, arimo ari nayo mpamvu ari Serumogo. Reka Ariko icyo si Serumogo ntiyakagombye kwemera ubundi ko Mborenga amurusha. Nzi ibyo Kuko navuga mu Serumogo kanya. yakagombye, ni umwanya yari abonye wo guhita yemeza abantu. Cyane. Burya n'abafana bavuga ngo bagumizemo Serumogo Kuko uko match abonye agaragara- akazitera ku rwego rwo hejuru, ku buryo abantu babona ko umusaruro utomborenga. Cyane. Wese akina. Kuko Jerry- Serumogo yaje muri Rayon harimo umuntu bita Mucyo Didier Junior. Junior yari ameze neza, barwana duel yo Junior kuvuga yari ngo umwana. ninde ubanza, ninde uri buze kutabanza. Ahubwo kirari Aba igitutsi kuri aramuhigitse. Serumogo ko yaratinyutse guhangana.